kuganira kuri ino message. Iyi Zaburi ni Zaburi ya Dawidi. Dawidi ni inde? Dawidi ni umwe mu bana ba Yesayi. Amateka agaragaza ko yahoze ari umushumba w'intama, kandi akaba yarabaye hari umugabo cyangwa ari umusore Imana yishimira ku rwego yabwiye umuhanuzi Samweli amubwira ngo mbonye mu isi umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Mu yandi magambo, Dawidi yagize umutima Imana yishimiye. Mu bantu bose baremwe guhera isi yaremwa uhereye kuri Adamu kugeza uyu munsi, ndibaza ko ari we muntu Imana yirasira avuga ngo mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka. Hano hantu harimo ibintu bikomeye. Wakibaza ngo uyu mutima yari afite wari umutima umeze uti? Wari umutima Imana yishimira, wari umutima umeze uti? Dawidi uyu nguyu ni umwe mu bantu Imana yakuye ahantu kure imugeza ahandi kure. Bivuze iki? Nta hantu Imana itakura umuntu, nta hantu kure, nta buzima wabamo bugoye Imana itagukuramo ngo ikugeze ku bundi buzima bugezweho buri kure cyane. Nta hantu habi kure habaho Imana itakura umuntu ngo imugeze ahandi hantu kure heza. Imana byose biri mu biganza byayo. Imana ishobora byose. Nawe uribaza, iyo turimo tuvuga ijambo ry'Imana, hari ibintu tuvuga tukabinyuraho twirukanka, ariko haba hari amareferanse, ndetse no mu buzima bwa none hari abo tuba turimo tubona kandi Imana yagiriye neza. Ugasanga umwana yakuriye mu muryango barya rimwe ku munsi, ndetse rimwe na rimwe baba bariye neza, bariye ibijumba, hanyuma bahindura indyo ibijumba bakabihata. Ni ukuvuga ariko umwana agakuriraho, ariko ejo cyangwa ejo bundi wajya kwikanga ugasanga hari ibigo runaka bikomeye ayoboye. Iyo rero turimo tubibona rimwe na rimwe, ntabwo ibyo bintu byandikwa, ariko nta hantu kuri Imana itakura umuntu, nta n'ahantu kuri Imana itamugeza. Ugasanga hari umuryango uri ahantu runaka. Iyo nimvuga ibi ngibi nawe hari abantu uri buze gukurura abantu batekereze. Ugasanga baba mu buzima, nuvuga ngo bari mu nzu z'ibyatsi. Kurya ni situation igoye ikomeye cyane, ariko wajya kwikanga ugasanga Imana ihahagurukijemo umuntu, ihahagurukirije inyenyeri, uyu muntu akazaza akayobora ibigo bikomeye cyane. Bivuze iki? Imana ishobora byose niyo yimika imura, nta hantu itakura umuntu, nta n'ahantu itamugeza. Umunsi umwe yigeze ifata Mefibosheti imukuriro debara ahantu mu cyaro, imujyana i Yerusalemu, kandi itegeko ryavugaga iki? Ryavugaga ko nta muntu ubana n'ubumuga ubasha kwinjira mu mujyi wa Yerusalemu. Ariko Imana ikora ikintu gitangaje, ifata Mefibosheti wiberaga i Lodebari, wari ufite ibirenge byari byarahuye n'ikibazo, nuvuga ngo besa nkaho bicuramye, imuvana imujyana i Yerusalemu, yicara mu nzu y'umwami asangira na Dawidi ku meza. Bivuze iki? Nta kintu na kimwe kinanira Imana. Ndimo ndakubwira ko nta kintu na kimwe kinanira Imana. Ariko ijambo rivuze iki? Rije rivuga ngo ninde mu bantu. Bibiliya twasomye hariya, umukozi w'Imana Dawidi yibajije ibibazo. Iravuga ngo ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde uzahagarara hera he? Arimo nuvuga ngo ijambo rirabaza ngo ninde? Ninde mu Bisiraheli? Ninde mu bagabo? Ninde mu basore? Ninde mu babyeyi? Ninde mu bakobwa uzabasha guhagarara ku musozi w'Uwiteka? Ninde muri no situation y'uyu munsi, aho umurimo mubona ibyaha birimo bigwira, byinjiye bikagera, ndetse bikagera n'ahatagerwa, byinjiye bikinjirana abantu, byinjiye bikinjirana abatunzi, byinjiye bikinjirana abakene, nta hantu icyaha uyu munsi kitageze. Kuko kugeza izi saha ni ukuvuga ngo icyaha cyabaye icyaha. Ukikanga ugasanga ijambo rirabaza ngo ninde mu bakire uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu bakene uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu baremwe? Ninde mu banyamashuri
uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu basore bakiri batoya b'imigenda uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde? Bibiliya irabaza ngo ninde. None igisubizo kikaza kivuga ngo n'ufite umutima uboneye. Iyo wisuzumye usanga umutima wawe umeze ute? Iyo wisuzumye uko ugenda ubona umutima umeze ute? Iyo wisuzumye imikorere yawe usanga umutima umeze ute? Iyo wisuzumye uyu munsi ibintu birakomeye, kuko ibyo twitaga ibyaha, ibizira birimo birazirurwa kugera ku rwego umuntu aca inyuma uwo bashakanye ukabona ni ibisanzwe kandi baba mu nzu y'Imana. Ikizira cyarenjiye. Ijambo ribaza ngo ninde mu bantu, ninde mu bakobwa, ninde mu basore biteye ubwoba kubona umukobwa ajya gushaka akajya kubanza gusezera ngo bakundanye kera? Ijambo ribaza ngo ninde mu bapastori, ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu bakomeye uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ufite umutima utunganye, utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro, uyu niwe wenyine uzabasha guhagarara ku musozi w'Uwiteka. Utigeze kubeshyesha ururimi rwe ngo avuge ibinyoma. Ese muvandimwe, kuri telefone uvuga iki? Abantu bananiwe gukizwa, abantu agakiza karabagoye. Nuvuga ngo gukizwa biragoye. Nuvuga ngo sinzi iyo tuvuga agakiza k'abantu basha kumva neza ibyo tuvuze. Sinzi neza niba koko iyo urimo kuruhimba urimo uririmbira Imana, sinzi neza ibyo ukora niba ubyumva. Sinzi niba iyo ubwiriza urimo ubwira abantu ijambo ry'Imana ubuzi neza icyo ukora icyo ari cyo. Abantu bananiwe gukora ibyo bavuga. Abantu bananiwe gukora ibyo bavuga. Ijambo ribaza ngo ninde mu baririmbyi uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu banyamasengesho uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde mu binginzi uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde uzabasha guhagarara mu bwiza bw'Imana buruta ubundi, mu bwiza burabagirana, mu kubaho kw'Imana, muri presence, muri shekina y'Imana? Ninde uzabasha kuhahagarara? Ninde uzabasha guhagarara muri ubu bwiza buruta ubundi? Ninde uzabasha ninde? Ndabaza ninde? Bibiliya irabaza ngo ninde uzabasha guhagarara ku musozi w'Uwiteka mu bwiza bw'Imana buruta ubundi? Hahandi Mose yagiye mu minsi 40 yaza abantu bakananirwa kumureba mu maso. Abisirayeli bakamubwira bati kinga igitambaro mu maso kuko amaso yacu turakureba agapfa. Ninde uzabasha guhagarara muri ubu bwiza? Ninde mu banyamafaranga uzabasha guhagarara muri ubu bwiza? Ninde mu banyacyubahiro uzabasha guhagarara muri ubu bwiza? Ninde mu bakene babandi banya kujya hariya hasi uzabasha guhagarara kuri uyu musozi? Ninde mu bakomeye b'abakozi b'Imana uzabasha guhagarara muri iyi shekina? Ninde? Ijambo ribaza ngo ninde? Wa mukobwa we bimeze bite? Wa musore we bimeze bite? Wa mushumba we bimeze bite? Ibyo tuvuga n'ibyo dukora biratandukanye. Umuntu arahagarara ku ruhimbi ariko n'urwanga afite umutwaza ibitabo, ndetse nibirangira kumutwaza gusa bikarangirira mu buriri. Ninde uzabasha guhagarara ku musozi w'Uwiteka? Ninde mu bantu bavuga ijambo ry'Imana uzabasha guhagarara muri presence, mu kubaho kw'Imana, muri shekide bonayi sive kontrema? Ninde de sikreneva uzabasha guhagarara mu bwiza bw'Imana Data wa twese iyaremye ijuru n'isi? Ninde uzabasha guhagarara imbere y'Umwami wacu Yesu Kristo? Ninde mu bantu? Ninde mu bakomeye? Ninde mu boroheje? Ninde? Ndimo ndabaza ninde? Ijambo rirasubiza ngo n'ufite umutima utanduye. Umuntu ufite umutima kuko Imana irera. Imana yacu irera. Iyaremye ijuru n'isi irera. Iyatanze Kristo ngo aze mu isi kuducunguza amaraso y'igiciro irera. Imana yacu irera. Vuga ngo irera. Imana yacu irera. Umutima wawe umeze ute? Urakwemerera kwinjira mu bwiza bw'Imana? Rimwe na rimwe nuvuga ngo ibintu biryoha iyo turimo tugera ikirenge mu batubanjirije. Nuvuga ngo nk'ubu usanga buri gihugu gifite imico yacyo, ariko ndimo ndakubaza mu isi ya Bibiliya hari abatubanjirije. Iyo turebye Mose hari uko yitwaye, iyo turebye Eliya hari uko yitwaye, iyo turebye Yosuwa hari uko yitwaye, iyo turebye Elisa umuhanuzi Ezekiel hari uko yitwaye, iyo turebye Paulo hari uko yitwaye, iyo turebye Petero hari uko yitwaye. Ndabaza ngo ninde mu bantu muri ino generation ya none, ninde mu bantu
waba ukomeye uri kuri parafo, waba woroheje uri hasi, ibi turimo birashira, iyi migambi irashira, ibi turimo birashira, ariko ijambo rirabaza ngo ninde uzabasha guhagarara ku musozi w'Uwiteka. Ndimo ndashaka kukubwira aya magambo muvandimwe, iyuzuze n'Uwiteka, utera isi umugongo, uyibemo utayirimo. Ijambo riravuga ngo simba senge ngo bakure mu isi, ahubwo uyibarindiremo, ubarinde umubi. Imana ikurinde umubi muvandimwe, kugira ngo ubashe kurinda umutima wawe. Umutima ni inyama nto cyane ariko ibasha gushukana cyane. Umutima urashukana kandi ntabwo ufite indwara, ntiwizera gukira vuba. Umutima uragushuka, ikimero kikagushuka, ubwenge ufite bukagushuka, amafaranga akagushuka, ukisanisha n'isi, ugahunga Imana yawe yakuremye, yabiguhaye. Ijambo ravuze ngo ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka. Nagira ngo mpinire ha, Imana yo mu ijuru guha umugisha, wisubiremo, wisuzume, urebe uko ugenda, ukuvuga uko witwara, ahadatunganye uhatunganye, kugira ngo Imana yo mu ijuru guha umugisha, ubashe kuba wabasha kuba kuri standard yo guhagarara imbere y'Imana udafite ipfunwe, udafite umunkanyari. Mwuka wera agufashe, akugenderere, amaraso ya Yesu agutwikire mu izina rya Yesu, amen.